Allo? Bite se? Meze neza. Jesus. Mu gitari. Na okay, nta none nanjye hari iki nyine ndi kumwe nayo urumva. Reka manze ngahuze nawe ubwo nyine nunambwiramo urasanga ibintu byose biri ku murongo mani. Oh, je nani honti mani nukabwa ari umuniga nyine twe tubanje twagahuza. Urasanga nta bidanje, kurasanga tumaze kugahuza nta bidanje. Nsanga usimbagurika nk'ikiryanyo wakintu sikonana nagukumbuye mani. Ndakwemera fo. OG. Mani bro, mbura bigira ubona bizarangira gute mu? Mani reka nkurabure. Usuzazana umugore? Umugore kandi mufite. Abo mfite batatu. Ubona none ugiye kongera ugende ugarika umukobwa w'abandi mu mashyamba. Kubita uncencaze hejuru mu mashamba. Ni wa undi wari mugoroba se cyangwa n'umwambwiraga? Cakindi nkubwira agacintuza gifite amanyashi. Nizi. Suzazivamo ra nimba afite nyashi nini. Waturuka imbere, waturuka inyuma, waturuka hasi, waturuka mu rubavu, icyambere nuko imodoka ica mu muhanda igomba gucamo. Ubundi ugomba gufata icana ukakibwira uti do ingagi zibaga hariya, washaka ukakibwira ati Rwabuguru yabaga hariya. Mbese ubuzazana umugore bigenze gute? N'abakobwa wirirwa usimburanya nka Bobby. Already nje mfite abagore batatu. Mfite igifite nyashi. Mfite agafite mu nda zero. Mfite n'akanga n'enye bake. Oya ni batatu. Nwese uvuze batatu nkanjye aho kuva nagera aha ngaha. Maze kukubona abakobwa barenga 8. Ese muri abo 8 ko nkindaguzaga batatu gusa. Ako gusa harimo kimwe nemeraga mana. Nta n'umwe utarasambanya mana. Joe, yemere nta n'umwe utararya kuko mbabonana. Areka gutera urushinge nawe ujamenye ibintu bya. Uzotera inshinge uri muganga. Baga ndi kubatera inshinge ndebe ko zajya mwa. Ugabanye ububwa ahubwo. Ahubwo nawe nari napanze uyu munsi. Tugire tugende noneho hari icyana nabonye kitembeza muri quartier nayo ukuntu. Naye nyikwereke nyine urebe ko bivamo. Arakirabuye simbimenye. Narakirabuye nyine kirambwira ngo nsubireho uyu munsi. Uzi ukuntu giteye? Gifite burisi? Imana ikunda abagabo man. Mombasa Nairobi. Imana ikunda abagabo. Oh yes. Iyo kiri kugenda ni nahari mu kwaje ni gutya gusa. Ashari dage wala. Ako ushaka warega. None se uwo mukobwa murarangizanya sangahe? N'ubundi mukanya nwagiye kumbwiramo urumva. Ahubwo watsi tukagapanga Sunday man. Wa Sunday haba ari kuruse urumva wowe nimba umaze kurya batatu nta numwe ndagira na rimwe uze guhinda byaba biri guhomba. Ubu nawe ugiye kugera ikirenge mu cyaje. Courage bro. Ngomba kukigera. Gakira ryohaga mwana. Sharika nkubwire. Ubundi reka nkurabure. Nuko utazi cana ariko nzakikwereka. Cana mpagaze muri zero. Ahubwo n'ubundi uyu munsi nta job ihari. N'ubundi uyu munsi nta job ihari. We uwo mukobwa n'ubundi dora arazindutse tu kuko ndabona aribwo saa 4:15 niho yaje. Saragenda tutariye nka tutatu. Nese ubundi dutatu saa 8 wabo aturangije. Ubundi nyine tukamanuka tumuherekeje. Nta bidanje mara. Nese ikintu kiba kibabaje. Aho mugiye kwinjira mu nzu mbe ndazerera kandi nishurira. Ewe wereka mbe ndi no kwishusha fo. Ewe fata cha. Ibyo bintu iyo mbyibutse buraya hirya ahantu man. Rumva. Nishura inzu ni nanjye wishura menshi. None si mwana yabyinzu ntuje bihuza n'ubuzima mwana. Ese ubu simfite ibitotsi sinangiye kuryama. None se ugiye kuryama kubera ko mfite gahunda nicana. Nane nawe ibyo bintu urabe hako ntari bite kuduteranye genda wigoragora urye ugire gute ibyo nibikureba. Ariko se si fo ukora ibyo nibyawe. Namagara uyu mubebe wanjye numva izarizo. Arayifata. Allo. Allo. Sheri waramutse. bebe? Meze neza nanjye ndashima Imana. Ukomeye cyane. Nanjye ko nashize kari ukora. Nasiko natinze kumumagara shu. Ya, ubu nibwo ndi kuva ku iduka kugura utuyinite tu. Amayinite yari yanshiranye tu niyo mpamvu nanatinze no kuguhamagara. Okay. Ntakibazo ndakubabariye. Oh, murakoze cyane. Gahunda se? Sorry, urambabarira aho gato gahunda ihindutseho gato cyane, ariko ntabwo ihindutse, ihindutseho gato cyane. Hari umukobwa w'inshuti yanjye ngiye kubanza kureba, ntabwo birarenga iminota 10. Yabaye iki? Nyine ambwiye yuko ari kunshaka, ntabwo nzi ikintu ari kunshakira, ngiye kugerayo. Ubwo uzifemba nari mfite, ngiye narinzi ngo ahubwo ariko shiriko nduwawe ifemba ni iry'iki koko? Nanjye kandi aribyo biba biri kunshanga nyine, nzi ko twavuganye kuri buze mu gitondo ukaba utangiye kubihombya. Oya shiri ntabwo ari ukubihombya, mbabarira umpe minota nanjye ndahita nkugwiramo. Okay, nk'iminota ingahe se basi be? Iminota 10 gusa shu. Iminota 10 we ntaribi nyine tu ngendi mu mahomu. Ni wowe nyine nuva ko uwo musista uhita ufata akamoto ntaribi. Urasanga na wa mujama nyine tubana tu yari afite umushitsi ariko urasanga amaze kugenda kuko ndibaza ko ibyabo bari babisoje. Ese sheri ndaza hari uwo mutipe ngewe? Yoyu uwo mutipe se n'ubundi impamvu wagize vuba vuba ko sinzi ibyo yaganiraga n'uwo mushitsi wiwe kandi wa mujya murabizi nyine tuba amasaha yo kujya mu kazi yarageze. Okay, sheri wandika ngiye kwikozayo gato iminota 10 ndahita nza rwose nkugwiremo. Okay, we ntaribi. Ntaribi nyine werangizanya n'uwo musista nurangiza nyine urahita umbwira urafata akamoto umereze uwo mujama nubwo namurangira. Ibintu ni uruca abantu ubundi uze tumenye ibyo ari byo. Akabikurikirana da, akabikurana kumburanye. Banga uko nampobere wa kintu we ntabwo uzi ko iminsi bibaye myinshi. Dore iyo myinshi ariko ndaje kandi urakoze cyane kuri iyo minota nanjye ndagerageza ikoreshe neza. Ariko basi unyemerere ko utari butinde mwana, dore nyine ibintu biba byahagoranye iminsi ibaye myinshi. Sheri humura ntago ndatinda rwose. Umutima wanjye. Oh, oya ntaribi noneho reka tuze kugahuza nyuma basi. Asho. I love you. Love you too. Shu mwiza. No, wirebe iyo nzira impande yawe, komeza urebe imbere yawe. Reba aha njye ndimo ndakureba ukomeza uze hasi nta nubwo yambona. Ya genda hano muri block ya 312 jya ugenda urebera ku bikuta. Yes. Oya ahubwo gere ndi kwanza kukuvizira aha hakurya. Ewe we ziko nimba navuga zabaye impande 3 nimba navuga zabaye impande 4 I don't know. Oya komeza uze aha cara hasi kunuze ariya. No baby. Reka namanitse tuyarondere wa umva nkurabure nyine we manuka injiramo hariya. So abonye reba izo sikariye zinjira urahita uzamukamo urarenga furo 2 urahita unsanga no ku ya 3 tuhita tunanagahuza fresh ariko urasa neza ewe come. Ah, babe. Baby. Yes, babe. Come. Nari nanayobye. Come on, baby. Naje. Are you good? Yeah. Fema, yes. How are you feeling? Oh. Yeah, baby. Yes. Ashomeze neza. Amare gukomeye cyane. Kuruta njyewe. Ibaze njyewe, mwa. Mbega we. Niko. Nese shu. Ndi muri kumwe na mama. Yeah, I'm the one and three. Yeah, of course. Okay. Let's go. Ningukubwiye ariko. Aya we mbesh. Ukuri kose karibu cyane. Baby. Wamanurira. Please. Hello. Sikunagiye no gufunga. Njya mu ngiye kureba. Fata akamoto nabi nanjye umuntu ngiye kureba. Thank you. Wakoze mwana. Bye. So. Seriko wanasinziye se no gusinzira? Mwe watinze nyine reba igihe naguhamagariye si wowe. None se? Ni sawa. Bimeze neza? Ariko wantinjije. Weho se. Kandi ibi bintu nakagombye kuba nabibonye hakiri kare. Ibeshye. Kuri nakagombye kuba nabibonye hakiri kare. Nese umeze ute? Ngiye meze neza kabisa. Ko watinze? Umuntu aba agomba no kwitegura nyine akitegura ibintu agiye kwakira. Mbese nambaye ute? Wambaye neza. Okay. We? Ko watinze? Se noneho turabivamora? Wambaye? Ibyo birahagije kabisa. Ibyo birahagije se? Ahubwo twahita tunagenda ahubwo tukabirangiza tukagaruka hano kuganira nyine. Tumanze tuganire. Ibyo nibyo byari. Kuganira nawe. Ibyo ushaka kumbwira gashyize. Ushaka kumbwira gashyize. Si ibyo ngibyo si twabivuganye nyine tukanabyemeranya ari byo bya. Nese buri munsi si babivuga? Buri munsi. Nta kibazo waza kubimbwira basi ariko ngiye kubera ukuntu bimeze. Nyine kwihangana biri kwanga. Amasoni yanyishe. Uragira isoni hari ikintu utazi? Ngo nari gusa neza. Nyine hako nawe usa neza muri iyi minsi sinzi. Hari ukuntu bimeze kabisa. Ese muri iyi minsi ubundi ni udushya uri kurya mwe? Ni bisanzwe. Ntabwo ari ibintu bisanzwe. Ariko ukuntu ibi bintu bimeze noneho. Biragoye kubyakira. Mabukwe niwe uzashimira. Nise mabukwe nzamushimira iki? Ko yanyitayeho ukambona cyangwa ahubwo we niwe ugomba kunshimira. Gute se? Nese sinzangiye kumukurira ibintu mu rugo. Ngatuganire sha. Nta kibazo twaganira. Aho nk'ahantu hanateguye ntago ari sawa ahubwo twaganira. Twegere haruguru hano gutya tuganire kuko urabona hano abantu ni benshi. Abantu benshi se. Hano abantu ni benshi. Telefone ntabwo wayifite. Mwese chérie. Rero ukuntu hano hantu ari heza ariko. Si heza sara amahumbezi kameze neza cyane. Ari buri kimwe cyose dore nyine wicaye hano wumva utuje nta rusaku rw'iki. Sinagutiyemo neza. Mpitiyemo neza. Hano n'ubundi hano ndi kubona nsa nk'umuntu uhazi njya mpagera. Uhazanye nande? Hari umujama tujya tuhazana nyine kutuza mu bwonko. Narengeze nguca inyuma. Se umuntu waguca inyuma kiretse atanyurwa kabisa. Nk'ukuntu ndi kwa muganga. Ahubwo ndabona ari umpamagaye. Ntara nawe. Yola. Bimeze bite se? Ewa ni ibintu ni neza tu. Ngiye nategereje nyine ngo turebe ko uri burangize ndategereza wapi nahise ngenda ku mupampe wanjye tu nkurayo twenda wa musista nyine yarahageze shere wanjye. Ntariba ahubwo wowe nyine niba usoje uza ahantu ndi se uwezamuka hamwe tujya dukunda kurira ibintu nyine tu uhagere n'ubundi mukwereke nyine tu naho ngaho nyine hamwe tubibirinduriraga ni ibirayi utagira ngo ni ibyana ni ibirayi tuba dore singara amashiga si ni ibirayi tuba turi guteka tu we ibyo ngibyo by'ubuturo wabizana aya masaha mwana mu kigunda noneho. Yabanyuburaya mani we ngwino mukwereke nyine urebe n'ukuntu icyo cyana kimeze neza gifite ntari biwe ngwino nyine tu wezamuka nyine ndahita nkubona ariko se so hazi nyine hamwe dukunda kubirira. Sashari ni bikemurira hano. Namba agapira k'umweru we cyangwa mukuru ahita utubona. Nyine zana ibyo uzana tukora ibyo dukora hakiri kare ahubwo. Aribi. Sawa. Ni ibiki ibintu ngo byo kubirindura ngo ibintu ngo ibyo umurira ngo ni ibiki? Nyine hano hari igihe tujya duteka nyine n'ibiryo tukaza kubirira hano. Ni ibyo kuzaniye. Ni ibyo kuzaniye. Ariko reka ntabwo wamenye ibyo nzaniye ahubwo wowe reka ze unamurebe wenda. Ugiye kunyereka abashuti bawe utari wanjyane wanyu. Ese ko kujyana mu rugo n'ubundi ko ntaba mu rugo ko mba muri ghetto. Ukanjyana mu rugo iwanyu abandi bakazambona naravuye mu rugo. Iwacu se? Ese iwacu uzaba ugiye gukora iki? Nese tuzabana narageze iwanyu. Ese kubana bijima ako kanya kubana tuzabana kandi rega abantu iwacu ntago ari bo bazagutunga ni njye uzagutunga. Sibyo? Sinibaze impamvu rero ukomeza kuvuga ngo nkujyane mu rugo ahubwo reka mujamaze ku buryo nyine mutazahurira no mu nzira akanagutereta ahubwo. Hari umuntu uraza kutureba. Ako bibaye ngo keretse nawe. Keretse niyumva bikubangamiye tu namurabura agasubirayo. Mbikunze. Narebe n'undi yaje murekaze. Surekaze nyine mukwereke mutazahurira no mu nzira akanagutereta. Ariko ntukigere urakara tu. Aho mushobora guhurira mu nzira akagutereta ugasanga nyine tu ntabwo bibaye. Nta kibazo aho ndabyumvisha. Narebe ahubwo dore nuriya mujama tu. Uriya mujama. We ngwino tugende ngwino mani ngwino. Ese ubundi ko mbona utangiye guhinduka. Shari baretse. Ese bigenze gute? Uyu urasi ni. Uriya ni wo mujama tubana nyine. Shari hoya ndeka. Ese bigenze gute? Ngiye gusoba ndagaruka. Ese gusoba inkari zije ari uko umubonye? Ngiye gusoba shari. Gifasha bite se? Bro ibintu ni amahoro. Aho se umukobwa bigenze gute mwa? Umukobwa se? Sheri bigenze gute? Sheri nonde kuri nonde. Wasanga agize mwana. Agize gute se? Ni neza se. Byagenze gute? Sheri oya, Sheri misha. Nese nguhishe birara nese ubundi bigenze gute? Sheri oya ndaka. Ese bro, uyu mukobwa bigenze gute? Asanga intozi zimuriye. Isi intozi ziramurya twicaranye, hari ubwo yicaye wenyine. Aya ni sawa se. Ibintu ni sawa mwana. Sheri bigenze gute? Ari mwana reka nikomereze mwana. Nikomereze. Mu ibyo ashaka agenda. Ahubwo buretse amereze ibyo nkeneye.